Murakoze kuntumira uyu munsi ku itariki ya karindwi mata aho twibuka ku nshuro ya makumyabiri n'indwi ya jenoside yakorewe abatutsi ambasade y'u Rwanda mu Buholandi ku bufatanye bwa ibuka yo mu Buholandi twateguye umuhango wo kwibuka birumvikana ko muri iki gihugu ndetse no ku isi muri rusange tugihanganye n'iki cyorezo cya COVID-19 uyu mwaka nabwo tuzabikora ku buryo bw'ikoranabuhanga kubera ko abantu batemerewe guhura ahantu hamwe mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo rero dufite umuhango uyu munsi nyuma ya saa sita kuva saa cyenda kugeza saa kumi aho hari abatumirwa baza kuvuga amagambo ajyanye n'uyu munsi hari uhagarariye leta y'u Buholandi ariwe munyamabanga mukuru muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga witwa Paul Heitz uza kuvuga ijambo hakaba perezida w'uru rwego rwashyiriweho kurangiza imanza z'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda witwa Carmel Agius umucamanza Carmel Agius nawe araza kuvuga ijambo hanyuma hakaba n'ubutangabuhamya bw'uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi yitwa Naila Clarisse uwo muhango rero nkuko nabivuze uraba wateguwe na ambasade y'u Rwanda mu Burundi mpagarariye nanjye naza kuvuga ijambo mpagarariye ambasade ndetse na Ibuka Hollande nayo iri mu bateguye uyu muhango nayo irahagararirwa na Madamu Christine Safari perezidante wa Ibuka Hollande nawe uza kuvuga ijambo donc n'uwo muhango uza tuza gukora nyuma ya saa sita haraza kuba no muri uwo muhango uza kunyuzwa kuri YouTube haraba no gucana urumuri rutazima aho duhererekanya amafoto y'abadiplomate ndetse n'abagize umuryango nyarwanda hano bafite za buji arizo zigaragaza urwo rumuri rutazima urumuri rw'icyizere ariko ntabwo ari icyo gikorwa cyonyine dufite kubera ko hano mu Buholandi ndetse no mu bindi bihugu by'i Burayi no ku isi dufite ikibazo kijyanye no guhakana cyangwa gupfobya jenoside yakorewe abatutsi ku buryo byabaye ngombwa ko ku itariki ya cumi n'indwi mata dutegura ikiganiro nacyo kinyuze kuri ibi byuma by'ikoranabuhanga gifite insanganyamatsiko igira iti imyaka makumyabiri n'irindwi nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ni gute twatsinda burundu ihakana n'ipfobya rya jenoside yakorewe abatutsi ahangaha naho tuzatumira abatumirwa muri panel discussion aho bazaganira ndetse bazaganira bazaba bitanga ikiganiro aribo banyarwanda batuye hano mu Burundi inshuti z'u Rwanda ndetse n'abadiplomate bahana aba panelist rero ni batatu hari umuprofeseri wo mu Buholandi witwa Holland Moorland wanditse igitabo ku ipfobya rya jenoside cyitwa Killing the Death Denying the 1994 Genocide Against the Tutsi na kiriya mu Kinyarwanda nko kuvuga ni kwica urupfu guhakana jenoside yakorewe abatutsi ubu bazatuganiriza ku byerekeye iyo concept ya genocide denial yo guhakana jenoside ayidusobanurire neza kugira ngo n'abandi babyumve hanyuma hakaba umutumirwa wa kabiri witwa Fred Mutanguha ari we muyobozi wa Aegis Trust mu Rwanda akaba rero n'uwazatuganiriza ku byerekeye kwibuka ku byerekeye n'ibindi bikorwa bijyanye no kwirinda gupfobya jenoside yakorewe abatutsi harimo ibyo kwandika ibitabo kujya ku mbuga nkoranyambaga kuvuga amateka y'u Rwanda wazadusobanurira ibyo ngibyo hakaba rero n'umutumirwa wa gatatu nawe uzatuganiriza ari we nyakubahwa minisitiri w'ubutabera bwana Johnston Busingye wazatuganiriza ku byerekeye guca umuco wo kudahana kuvuga guhana abakoze jenoside ndetse no kureba uko abayipfobya n'abayihakana nabo bahanwa iyo ngiyo ni panel discussion y'abantu batatu ariko hakaba ari abazavuga amagambo ngewe nzavuga ijambo nk'uwakira icyo kiganiro nka ambasaderi w'u Rwanda mu Burundi ariko hakaba n'umushinjacyaha mukuru
rwa rwego navugaga rwashyiriho kurangiza imanza za TPIR ari we Serge Brammertz nawe uzatuganiza ku byerekeye imanza zaciwe icyo bita jurisprudence y'uru rukiko ku byerekeye genocide kugira ngo bidufashe kurwanya abahakana n'abayipfobya muri make n'ibyo bikorwa bihari Yes. Ariko n'ibindi tuzakora ku bufatanye bw'ambasade zindi z'i Burayi ndetse na MINAFET hari n'ibindi bikorwa ibuka Hollande nayo yateganyije byo kugira ngo abarokotse genocide yakorewe abatutsi hano mu Burundi bahure ku buryo bw'ikoranabuhanga nabo bibuka babo ambasade hari aho waruvuze uti haragaragara abagipfobya genocide yakorewe abatutsi aho ngaho mu Burundi nabo murababona muri iyi minsi barahari akenshi bakoresha ikoranabuhanga buretse ko iyo birebye neza abarwanya leta muri rusange n'ibikorwa byabo ntabwo bikikakaye nka kera hashize imyaka irindwi icumi babaga ari benshi bajya mu mihanda ubu ngubu baragabanutse ariko abenshi cyane cyane urubyiruko basigaye bakoresha izi mbuga nkoranyambaga abahakana jenoside abenshi n'abayikoze bahungiye muri iki gihugu nibo baje bayikwirakwiza mu bana babo bayikwirakwiza mu bandi banyarwanda ndetse no mu baholandi kugira ngo urugero natanga n'uyu mugabo witwa Charles Nderehe muramuzi ushakishwa n'urukiko yize no ushakishwa n'inkiko zo mu Rwanda kubera uruhare yagize muri za rubona ariko hano yize no gufatwa gato ariko akaba hari ikibazo cy'ubwenegihugu bwe kikemurwa n'inkiko donc hari mu bayikwirakwiza hari n'abandi ariko ikibazo ni uko tubona ko hari n'urubyiruko hari n'abafite imyaka za muri za makumyabiri za mirongo itatu nabo tubona ku mbuga nkoranyambaga bari muri ibyo bikorwa byo gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi rero bikaba bituma ambasade y'u Rwanda ku bufatanye bwa Ibuka yo mu Burundi duteganya gushyiraho ingamba zo kugira ngo amateka ya jenoside akomeze yigishwe neza mu rwego rwo kurwanya n'ipfobya rya jenoside hano mu Burundi bitandukanye n'ibindi bihugu byo muri aka karere nta rwibutso ruhari rwa jenoside yakorewe abatutsi mu Bufaransa rurahari mu Bubiligi mu Butaliyani mu Bwongereza mu Swisi hano nta ruhari turashaka kuzakorana rero na guverinoma y'u Burundi kugira ngo turebe ko baduha ahantu bashyira urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi icyo nicyo cya mbere ikindi cya kabiri navugaga kijyanye n'ikibazo bambajije ni ikijyanye no kwigisha amateka ya jenoside yakorewe abatutsi hano mu Burundi kuko jenoside ni icyaha gikomeye kigomba kwigishwa mu bihugu byose hanyuma n'icya gatatu aricyo ndangirizaho ni ikijyanye n'itegeko itegeko rihana abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi hano nta rihari kandi mu bihugu bituturanye nk'ubufaransa n'ububiligi ryo rirahari ibyo ngibyo nabyo biri muri gahunda duteganya ambasada iyi ni inshuro ya makumyabiri na karindwi ari noneho aho mu Buholandi munahagarariye u Rwanda ni naho Kabuga afungiye ari ubu ngubu unafatwa nk'umuterankunga ukomeye wa jenoside yakorewe abatutsi ese abanyarwanda bari aho ngaho bagiye kwibuka ubu ngubu n'uwo mugabo afungiye aho ngaho ese hari ikintu kidasanzwe hari umwuka bibashyiramo mu buryo runaka mu by'ukuri nta kintu kidasanzwe cyane cyane kubera nyine iki cyorezo cya covid cumi n'icyenda kuko nk'uko mbyibuka yafashwe mu kwezi kwa gatanu k'umwaka ushize azanwa hano mu Buholandi ubundi yagomba no kuburanishwa arusha ariko yatanze motion mu rukiko kugira ngo asabe kutajya arusha kubera ibibazo by'ubuzima ibibazo bya covid n'ibindi ubu ngubu rero byateganywa ko niyatagira igihinduka azaburanishwa hano ariko nk'urubanza rwa mbere rwabaye rutari rwo mu mizi rwakoreshejwe ku buryo bw'ikoranabuhanga ni ukuvuga ko nta bantu bari bemerewe kujya mu rukiko ahubwo babikurikiranye ku mateleviziyo no kuri mudasobwa zabo
kugeza ubu ngubu nta kintu kidasanzwe turabona, ariko nanone ntabwo urubanza ruratangira, urubanza mu mizi ntabwo ruratangira, haracyari inzitizi zimwe na zimwe. Nk'ubu Kabuga afite ikibazo kijyanye n'umuavoka we umuburanira, yanze kuko n'uwumuburanira yahawe n'urukiko abo bita avoka covid office, yaramwanze ashaka undi, ariko urukiko ejo bundi ku itariki ya mbere Mata rwemeje ko uwo mwavoka we witwa Emmanuel Alti amugumana. Rero turarindiye kureba aho biganisha, ariko turizera yuko urubanza ruzatangira mbere y'uko umwaka urangira, kuko haba hari inzitizi zitandukanye, ariko turifuza rwose bitewe n'imyaka Kabuga afite n'ubuzima bwe, turifuza yuko uru rubanza rwatangira, kuko ni urubanza rwa ngombwa kugira ngo ubutabera butangwe ku Banyarwanda, cyane cyane ku barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ambasade y'u Rwanda aho ngaho mu Buholandi, hari icyo muri gukora kugira ngo rube rwakwihutishwa, kuko nk'uko mubivuga muti murashaka ko rugenda bikarangira vuba mukamenya aho ibintu birangirira? Birumvikana ko urubanza rwa Kabuga ni urubanza nyine rurimo ruzaburanishwa n'urwego rw'ubutabera. Ambasade ubusanzwe ntabwo igomba kwivanga mu mikorere y'urwego rw'ubutabera, ariko urwo rwego nk'uko mubizi rukorana n'inzego z'u Rwanda, inzego z'ubutabera z'u Rwanda rutanga amakuru, hari ndetse n'abantu n'abakozi b'uru rwego bari mu Rwanda mu rwego rwo gushaka amakuru, mu rwego rwo guperereza. Twebwe rero nk'u Rwanda cyane cyane inzego zishinzwe iperereza, zishinzwe ubutabera, amakuru aratangwa, tukaba ariko no mu nama tugirana n'abashinzwe urukiko nyine, icyo tubabwira ni uko ari byiza, ari ngombwa yuko urubanza rwaba ku buryo bwihuse, kubera ko nk'uko nabivugaga ni ngombwa ko ubutabera butangwa, kuko Kabuga yamaze imyaka myinshi cyane yihishe, ubutabera budatangwa cy'imyaka 20 ningahe 27 imaze guhita, umuntu afite muri za 80, urumva ko ari byiza yuko urwo rubanza rwaba vuba, kugira ngo n'aba batabanga buhamya nabo bashobore gutanga amakuru, kuko imyaka igenda hari ibishobora gutakara. Rero procedure irakomeza y'urukiko, akenshi bari hagati y'ubushinjacyaha n'ababuranira Kabuga, ariko twe nka guverinoma y'u Rwanda ubufasha dukenerwaho turabutana kugira ngo procedure yihute. None aho mu Buholandi naho ni hamwe nabonye hari imibare y'abatari bakeya y'abakekwaho icyaha cya Jenoside bakidegejejeyo, kugeza ubu ngubu ambasade y'u Rwanda aho ngaho hari uburyo mwa muri gukorana n'inzego z'igihugu, haba mu butabera, umutekano, kugira ngo abo bantu bashyikirizwe ubutabera? Iyo urebye neza mu bihugu by'i Burayi usanga Ubuholandi buri mu bihugu byakoze akazi kagaragara kajyanye no gufata no kuburanisha abakoze Jenoside yakorewe Abatutsi. Hano hari Ubuholandi bumaze kuburanisha abantu babiri banakatiwe n'inkiko, hari uwitwa Baseja Yvonne wari wakatiwe imyaka 6 n'amezi 8, hari uwitwa Mpambara Joseph wari wakatiwe burundu. Hano baraburanishijwe barakatirwa hano n'inkiko z'Ubuholandi, buretse ko baje kwitaba Imana nyine bakiri muri gereza. Hanyuma hari abandi batatu boherejwe mu Rwanda, hari umwe woherejwe mu rwego rwa deportation, ni ukuvuga kwirukanwa ku butaka bw'Ubuholandi, witwa Munyaneza Jean de Dieu. Hanyuma hakaba abandi babiri bo boherejwe mu rwego rwa extradition, ni ukuvuga guhererekanya abanyabyaha. Uwo ni Mugimba Jean Baptiste n'uwitwa Yamuremenye Jean Claude bita Nzinga, boherejwe mu kwezi kwa Gushyingo muri 2016, bakaba barimo baburanishwa mu Rwanda.
hari n'abandi rero babiri bafunze bafashwe mu rwego rwo koherezwa mu Rwanda, procedure ikaba igikomeza. Hari uwitwa Joseph Mugenzi n'undi witwa Rutunga Venant. Abo ngabo ngo barafunze, procedure zabo ziracyakomeza cyangwa extradition. Hakaba ndetse n'abandi nka bane bakiri mu iperereza, harimo wa wundi navugaga witwa Nderehe Charles, bigeze gufungwa gato mu kwezi kwa cyenda, ariko arafungurwa kubera ko yajuririye ku bijyanye n'ubwenegihugu bwe yari yambuwe. Ubwo tuzakomeza gukorana n'inzego z'u Buholandi kugira ngo nayo maperereza yihute, hanyuma abagomba koherezwa mu Rwanda nabo boherezwa mu Rwanda kugira ngo dutange ubutabera. Mubona hari icyizere u Buholandi burabyumva neza ku buryo mwavuga muti hari icyizere ko nk'uko mwanavuze muti hari abantu be, hari intambwe yatewe mu kuburanisha abantu batandukanye kuri iki cyaha cya Jenoside, muri abo ngabo bagisigaye mugitegereje ko nabo batabwa muri yombi, murabona hari icyizere? Icyizere kirahari kubera ko u Buholandi bwagaragaje ko bwiyemeje kugira icyo bukora. Niba hari abantu batatu boherejwe mu Rwanda, hari babiri baburanishijwe bagakatirwa, hakaba abandi babiri bafunze, hakaba ndetse n'abandi nka bane bari mu iperereza, biragaragara ko hari ubushake bw'u Buholandi bwo kugira ngo ubutabera butangwe. Hanakwibutsa yuko hari bindi bihugu by'i Burayi bindi bitagize icyo bikora cyangwa byakoze bikeya ku byerekeye abanyabyaha bakoze Jenoside bari ku butaka bwabo. Hari nk'igihugu hano i Burayi, mukuru w'umugabane w'i Burayi, kitigeze kiburanisha n'umuntu n'umwe, kitigeze cyohereza mu Rwanda n'umuntu n'umwe. Ni ukuvuga ko ho abantu basa nk'abidegembya hariya. Twebwe rero hano muri iki gihugu hari icyakozwe, ariko birumvikana ko hakiri abandi nabo bagomba gufatirwa ibyemezo. Tuzakomeza dukorane na Leta y'u Buholandi kugira ngo tugere kuri iyo ntego. Wenda tugarutse kuri uyu munsi ambasada, ese ibikorwa by'uyu munsi n'ibizakurikiraho muri iki cyumweru no mu minsi ijana iri imbere, ese murimo murabihuza mute n'ibi bihe byo kwirinda coronavirus? Nk'uko nabivuze, ibikorwa byose dukora ubu ngubu mu rwego rwo kwibuka ni ibikorwa bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Kuko mu Buholandi ntabwo abantu benshi bemerewe kuba hamwe, ntabwo inama zemewe, ntabwo amateraniro y'abantu yemewe. Ni ukuvuga uyu munsi ku itariki ya karindwi Mata umuhango uraba kuri YouTube. Hari ya nama nababwiye ijyanye no kurwanya ingengabitekerezo no gupfobya Jenoside nayo izakoreshwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Hari ngira ngo n'umugoroba wo kwibuka wateguwe na Ibuka Hollande, nawo uzakoresha ikoranabuhanga n'ibindi n'ibindi. Kugeza igihe guverinoma y'u Buholandi itazahindura ibyemezo yafashe, birumvikana ko nta kindi dushobora gukora usibye kubahiriza aya mabwiriza no gutegura ibikorwa byose duteganya hifashishijwe ikoranabuhanga. Kugeza ubu ngubu hari abaturage baho ngaho b'Abaholandi cyangwa abandi bavuye mu bindi bihugu babaho ngaho mu Buholandi, mubona bafite bashaka kwifatanya n'Abanyarwanda mu buryo bwo kumenya ukuri ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi? Barahari Abaholandi, ariko ubu ngubu biracyari cyane cyane mu nakwita abanyabwenge. Navugaga ba Professeur Roland Morland wanditse ku gitabo cyo kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside nako kurwanya ihakana n'ipfobya rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma hari n'abandi bake bake. Niyo mpamvu navuze ko muri gahunda dufite ari ukugira ngo abaturage bo mu Buholandi muri rusange bamenye amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, kuko Buholandi ni igihugu kidafite amateka maremare n'u Rwanda. Njye nabaye ambasaderi mu Bubiligi, Ububiligi bufitanye amateka n'u Rwanda, hari Ababiligi bazi iby'u Rwanda,
ariko hano kubera kutagira n'amateka n'u Rwanda ndetse no ku no kuba hari n'ikibazo cy'ururimi kuko bavuga ururimi rwabo ntabwo ari icyongereza n'arwa n'igifaransa usanga wenda abenshi harimo cyane cyane urubyiruko bataza amateka ya jenoside niyo mpamvu ari ngombwa yuko iyo jenoside n'amateka yayo byigishwa muri iki gihugu jenoside ni icyaha cy'indengakamere ntabwo jenoside iba buri munsi jenoside ibyaha bya jenoside byabaye ku isi ni bikeya n'imbarwa byumvikana rero yuko niba mu mashuri bigisha amateka y'isi ibyo byaha bya jenoside bagomba kubyigisha rero niyo gahunda tuzagira kugira ngo ayo mateka yigishwe ari byo bizanadufasha kugira ngo ba bandi bapfobya jenoside babura aho bamenera kugira ngo ntibaze mu rubyiruko hano babigisha amateka atari yo none kugeza ubu ngubu igihugu cy'u Buholandi muri iki cyumweru ndetse no mu minsi ijana iri imbere hari nk'uburyo leta irimo irakoresha mu buryo bw'ibimenyetso runaka wenda bakururutsa amabendera hari ikimenyetso runaka kigaragaza ko leta y'u Buholandi yifatanije n'u Rwanda muri ibi bihe leta y'u Buholandi yifatanyije na leta y'u Rwanda nk'uko ibikora buri mwaka ubundi ibendera kenshi baryururutsa kuri ambasade yabo i Kigali barabikora bakitabira n'imihango yo kwibuka na hano mu Buholandi ho nk'uko nabibabwiye mu muhango dufite hari umunyamabanga mukuru wa minisiteri y'ububanyi n'amahanga nawe uza kwifatanya natwe uza kuvuga ijambo ariko birumvikana nyine ko bihe turimo bya covid bidatuma hari ibindi bikorwa wenda byinshi byinshi byagakozwe usanzwe hari gihaba na za conference mu mashuri muri za kaminuza n'ibindi bikorwa hari nk'urugendo rwo kwibuka n'ibindi ibyo uyu mwaka ntabwo bizashoboka kubera ibihe turimo ariko ubundi Uburundi bwifatanya natwe muri y'iminsi ijana yo kwibuka inzirakarengane zazize jenoside yakorewe abatutsi ambasada sinzi nimba hari ikindi tutababajije mwadusangiza aho ngaho uko bimeze binajyanye n'ibi bihe turimo ntacyo icyo navuga gusa ni ukubwira abanyarwanda batuye mu Burundi cyane cyane abacitse ku icumu kubabwira nimukomere turi kumwe namwe uyu mwaka kwibuka kuri inshuro ya 27 jenoside yakorewe abatutsi ni ibintu bigoye kubera ibi bihe turimo byo kurwanya covid-19 kuko ntabwo bituma tuba hamwe kuko ubundi mu muco wa kinyarwanda iyo uri mu kiriyo muba muri hamwe mukibuka amateka mukibuka abanyu bishwe rw'agashinyaguro muri hamwe kugira ngo tugire mu cyongereza icyo bita tuba comforting tube turi hamwe ariko ubu ngubu ntibishoboka turakoresha ikoranabuhanga ariko nabifuriza rwose gukomera no gukomeza kwibuka twiyubaka kugira ngo iminsi ijana twongere duha agaciro abacu bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi kandi tukaba tunizera yuko kubera ingamba zashyizweho zo kurwanya covid ndetse no gukingira birimo bikorwa mu Buholandi n'ahandi ku isi ko uyu mwaka ari umwaka wa nyuma tuzibuka kuri ubu buryo wenda umwaka utaha tuzongera guhura imbonankubone tugafatanya mu kwibuka ambasaderi w'u Rwanda mu Buholandi Olivier Nduhungirehe turagushimiye ku kiganiro wahaye TVTN nimwe mukoze kuba mwantumiye murakoze cyane